turagarutse rero mu gice cyacu cya kabiri aho tugiye kurebera hamwe insanganyamatsiko. Murabizi rero ko muri iki gice niho dusangira cyane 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 ijambo, dukeneye ibitekerezo byanyu ndetse n'uko mubyumva. Aba ari ikibazo turi kuganira ahangaha turi mu mujyi wa Kigali, ariko aba ari ikibazo wasanga n'ahandi hantu henshi cyane hatandukanye bigiye bitandukanye. Nk'uko ubizi rero biba biri ahangaha, ariko burya bifite copy paste ahandi hantu ahandi hantu burya mu mujyi wa Kigali, bitewe n'uko ngira ngo ari nyine ni mu mujyi, ni mu santire, ni we mujyi ugize igihugu cy'u Rwanda, usanga ibibazo byinshi umubare munini w'ibyo bibazo ugaragara mu mujyi wa Kigali. Abenshi burya bava hiryiriya baje gushaka ubuzima ahangaha, noneho bagera inaha byabacanga bikaba n'ubundi bibazo biguma ahangaha. Ni gake y'umuntu bizamukomera agasubira mu cyaro. Baremera agasavayivinga, akemera agasabiriza, akemera akaza gufura imyenda mu rugo rw'umuntu kugira ngo abashe kubaho, akemera akaza gusaba ibi byo kurya. Iyo babona n'abajya mu ngo z'abantu ati mwambare mukama ibyo kurya cyangwa mukambwira nkabakorera mukaba mwandemera mukama ntangiye. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe bamwe mu bafite ubumuga butandukanye bakomeje kugaragara mu mujyi wa Kigali, by'umwihariko nibo bibakunze kugaragara. Hari n'abadafite ubumuga bagaragara basabiriza, ariko abenshi n'abafite ubumuga bagaragara mu mujyi wa Kigali basabiriza, aho bavuga bati twebwe impamvu duhitamo kujya gusabiriza ni uko abadushinzwe abakatubaye hafi, abakadufashije munsi ku munsi, aho kugira ngo badufashe inkunga zacu barazirira barayongobeza. Twagiye tureba abamotari uburyo baribwa, twagiye tureba abantu mu ngeri zitandukanye uburyo baribwa, ariko twongeye dusubiza amaso inyuma dusanga hari kimwe mu gice cy'abanyarwanda bakomeje kugira ibibazo bitandukanye, bakaribwa inkunga zabo bigatuma bajya mu mico itari myiza. Imico ntabwo ari myiza. Ubushize dukora inkuru yafite y'abasabiriza mu mwaka ushize, umujyi wa Kigali waravuze uti uwo muco si mwiza, wangiza isura y'umujyi wa Kigali, turihanangiriza n'ababaha kuko nabo batuma basubira mu muhanda gusabiriza. Aho natinye abantu bahagarara ku biro by'umujyi wa Kigali akaba ariho bajya gusabiriza. Ariko nanone kugira ngo ibingibi bakwereke ko ari ibintu biri seriye, ejo bundi kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru ntuzatera intambwe eshatu enye hano mu mujyi wa Kigali utahura n'umuntu usabiriza. Ahandi rero ibi bintu hano bibera ikibazo gikomeye cyane, abantu basabiriza ntabwo uzabasanga mu Rwanda gusa no mu bindi bihugu barimo. Ariko nanone ikintu gisa nk'aho kimaze gukabya hano mu Rwanda kinababaje ni uko kugeza kuri ubu ngubu hatangiye no kujyamo abana bato. Niba mama wawe asabiriza mu muhanda, umwana mu gitondo mama wawe akabona arabyutse agiye mu mujyi gusabiriza, uwibahetse ababwiriza mu mugongo, ejo n'ejo bundi umwana wawe azagukurikira. Si ibyo n'ibyo ngibyo, harimo n'ababwira abana babo ati sabura mu tantine mubwira guhereza ijana. Noneho uyu mubonye ari akana nyine utamubonye y'ikinzano ku nkingi ugira impunga afasha wa mwana, kuko ari umwana ari n'umumarayika ati tanti wangu uririndazi wampaye ijana. Yego, iyi misho turi gutoza abana batoya iragana he? Noneho muri iyi minsi niba wenda ari uko abana batari kujya ku ishuri cyangwa se bari covid 19 simbizi bongeye kwiyongera, umujyi wa Kigali uze kudufasha bongeye kwiyongera cyane aba bantu basabiriza. Abenshi rero muri aba ngaba basabiriza baravuga bati twebwe dufite ubumuga butandukanye, inkunga tugenerwa twagwegumbye kuba duhabwa ntabwo tumenye aho zagiye. Abafite ubumuga bafite imiryango myinshi ibitaho imenye uko babayeho. Urabizi ko abafite ubumuga bari mu bice bitandukanye, mu byiciro bitandukanye, kugira ngo bajye banabafasha muri ibyo byiciro, mu byiciro bagiye babagabanya. Ugasanga abafite ubumuga bw'uruhu bafite nka asosiyasiyo yabo, ugasanga abatabona bafite asosiyasiyo yabo ingingo zimwe na zimwe cyane. Ariko kugeza kuri ubu ngubu baravuga ko izo asosiyasiyo cyangwa se iyo mishinga amafaranga ashorwamo ntacyo amaze, kandi nanone wajya kureba ugasanga aba bayobozi b'iyi mishinga, aba bayobozi baba bafite ubumuga, ugasanga bahinduriwe amateka mu buryo bugaragara bo ubwabo. Ariko umugenerwa bikorwa wo hasi wa wundi wakabaye bona n'ubundi za nkunga na za mfashanyo, ugasanga we nta kintu abona, bituma avuga ati rero bigatuma rero kugira kujya ngo ajye kwandura ajye kwiba akajya gusaba ijana mu mujyi mu muhanda. Ese ibi birakemuka bite? Ibi bintu bitangiye kugera mu bana bato
abana bato batangiye gusaba amafaranga mu mujyi wa Kigali niba ngo turababeshye umwana w'imyaka 4 5 6 7 8 ari mu muhanda arimo aravuga ati tantine wampaye ijana ntago tube abantu mudukurikiye wowe nawuze kutubwira wari waje mu mujyi ugatana umwana ugwagaritse ngo wampaye ijana rwese ibi bintu birakwiye abo wihorera nawe urabizi ko bihorera ari benshi benshi basigaye banabihorera cyangwa ugati wataha wa mwana ngende avuga ati sanga mama wawe ukabona agiye sanga nyine aho mama wawe yarahagaze utarabizi ko nyina hari ni ukuvuga ngo niyo waba urufasha abantu bantu ntabwo tuvuze ngo mugire umutima utari wo gufasha ntabwo tuvuze ngo mugire umutima ntabwo tubujije ko wafasha umuntu ariko noneho ariko se ejo n'ejo bundi bazafashwa bigende bite ntabwo abantu ikintu maze no kubona aba bantu ntabwo bafashwa ngo umufashe azavere mu muhanda uramufasheje akagaruka ukunda akaza akamufasheje akagaruka kuko uburyo umufashijemo nubwo amasaha hari umwe mu bantu basabiriza uriya mugabo uramuzi ngo gusabiriza byamwubakiye amazu ubuze amazu ndibuka nibuka umudamu bigeze gufata inyamirambo umudamura yarakodeshaga amazu nimba ari abiri nimba ari atatu akaba we ashyiramo abantu bajya gusabiriza bari ababana n'ubumuga bwo kutareba ngira ngo yari afite ubumuga bwo kutabona hakaba n'abandi bana bagenda babayobora ahantu nyine bagera gute bagenda babafasha iyo babonye yose bakaza kugera gute bakazana baba wamudaba kuko iyo nkuru nayumvishije mabuja mabuja akabagenera bamusanganye nk'abantu nka 23 urumva ko ubwo ni ubugizi bwa nabi cyangwa se ni ubukozi bw'ibibi barababaza bati kuki imwe mwemeye kumukorera bati none ko aba yakugaburiye yaguhaye naho utaha uwo mwana ko ari abo bana ko rutumaye bo baba yashatse ni n'umugome se cyangwa ni iki aho kugira ngo abafashe bakure mu muhanda arabashoraga mu muhanda rero ayo mafaranga babonye akaba ariyo bazana uzanye ibihumbi bibiri uzanye igihumbi bo bakagenda bakamenya kuvuga ati mufite aho muryama mufite n'ibyo murya ariko ayo mafaranga babonaga ni menshi ku munsi rero ku munsi 3 ntabwo wabikorera oya bari abantu basaba mu mujyi tureke no kuvuga wenda abafite ubumuga cyane cyane nibo bantu banafasha kuvuga ati uyu muntu ndabona yaracitse amaguru nta kundi kuntu yacitse amaboko ukaba wamuhereza amafaranga runaka nk'uko wamugira impuhwe abantu bafite impuhwe muri uyu mujyi wa kigali tugera mu mujyi wa kigali muri uru rwanda abantu bafite impuhwe z'abantu rwose ni na byiza ejo n'ejo bundi hari amafaranga yafasha akayatsindika ahantu ushobora gusanga afite n'akamiliyoni kuri banki cyane afite na konti y'ikosuruti yawe uhora umufasha umumuha kandi kutamuha ku kigero runaka hari igihe uba wasaguye hari igihe uba uri muri mudu hari igihe uba ufite n'umutima ukavuga ati ya kubura arashabira abaza biragatsindwa hari n'igihe uba uri no guhigura umuhigo wahize avuga ati njyewe nzafasha abantu runaka mu gihe runaka ariko rero tubanze dukurikire ariko rero ikibazo gihari n'ubu ngubu tukireba ni uko abo noneho bo umujyi wa kigali uravuga ati abantu bafite ubumuga cyangwa se abantu basabiriza mu mujyi wa kigali ntabwo tubashaka nabo bati impamvu dusabiriza ni uko amafaranga tugenerwa umunsi ku munsi abayobozi bacu bayarya ibi biraza kugenda bite nimushake mufate inkoni nimushake mufate iki aba bantu basabiriza ntibazacika mu gihe ayo mafaranga bagenerwa yabo nk'uko babyivugira yego batabasha kuba bayabona batayabona reka dukurikire inkuru icyakabafashije n'ubundi ntikibageraho reka dukurikire inkuru tugaruka mu kanya nyuma y'aho BTN TV twabagejejeho inkuru y'abana bagenda basabiriza mu mujyi wa Kigali bakomanga ku bipangu bagafunguza kuri ubu noneho ingeso ikaba yadukiriye no mu bakuru aho iyo utembereye mu mujyi wa Kigali rwagati utagenda na metero 50 udahuye n'abato n'abakuru baba banafite abana batoya bahetse barimo basabiriza ku muhanda muri benshi twavuganye bemeye ko tubafata amajwi ariko tugahisha amasura yabo umwe twamusanze mu marembo y'inzu y'ubucuruzi ya UTC naho undi wemeye kuvugana natwe twamusanze hagati ya banki ya Kigali na Minisiteri y'imari n'igenamigambi yicaye mu rubavu rw'icyicaro gikuru cy'umujyi wa Kigali abicyo bahuriyeho bose batangaza ko inzego zibareberera nta na kimwe zibamariye yaba inzego z'ibanze ndetse n'amashyirahamwe y'abafite ubumuga ntabwo duheruka bandika bavuga ngo bagiye kudufasha nyine ngo baduhe amafaranga yo gucuruza ngo tuve mu ngoma bazunguzayi b'agataro ntayo twigeze kubona kugeza ubu ngubu noneho ndagira ngo utubwire ubuzima bwawe buhagaze bute imibereho yawe muri bwo mu buzima bwo gusabiriza nyine kuba mba naje hano mba naje gushaka ibirayi by'abana n'ay'inzu nuko nyine ukayashaka he muri buno buzima bwo gusa ashaka muri ubu buzima ariko mbigiyemo none ugiye abona cyangwa ntabwo ugiye abona
Ari igihimana imfasha nkayabona pe. Ari n'igihe nkahira aho. Yeba mfashije rwose nkabona amafaranga nkajya kuhabona ikintu nacuruza nava mu muhanda ntabwo nawusubira. Kuko nta cyiza cyaho ko ari n'igihe banadufata. Makuru bari basohoye ku mafaranga menshi yo gufasha abafite ubumuga. Kandi tuzi ko ariyo bagiye kuduha. Aduha ibintu bitanu bitanu. Bareba niyo umuntu aturuka ngo wenda ibyo bitanu ari bukureho itike agere mu rugo ararye gute. Niyo waturutse he, niba waturutse Gitarama, niba waturutse he, ibyo ntibabibareba. Amafaranga niyo baduha. Uteranyiza abantu mu mujyi wa Kigali ntanga. Bavanye mu mpande n'impande abashinzwe abadukuriye mu mirenge nibo bagiye batuza ariko baduha ibihumbi bitanu twiriwe tunaganya umudore badusohoye nk'ikigihe saa munani nibura ntibavuga ngo reka bagende badutekere ibyo kurya batuzanire turye nta n'amazi yo kunywa ubwijyanire tuzatunga n'iby'imana izaha kugeza uyu munsi ntabwo leta ariyo none se wenda uretse n'ibyo by'iyo nama mwari mwajemo hari ayo bagennye amanuka ku murenge kugira ngo agufashe we wakwitangira n'ubucuruzi niyo bwaba buciriritse hari umunsi ataza se buri munsi araza ariko none se ku mwaka ntabwo uzi ko hariho umunsi waba ufite ubumuga umwaka ugeze mu kwezi kwa cyenda ntabwo se buriya baba bateguye ikintu cyo kurya abafite ubumuga bakarya bakishima ko uwo munsi baba bafite ubumuga birumvikana ntuze ko nta kintu baduha ntarahiye no kuzasubira muri uwo munsi mukuru wabo ikintu dutahira ni uko ngo badufata ku murenge bakatujyana muri uwo munsi mukuru bakongera bakadusubiza aho badukuye baraza bakadufotora abanyamakuru tukavuga uko tumeze uko duhagaze ayo makuru yose twatanze akaba ariyo bajyana hejuru inkunga zikaboneka abaryo bakajya iki kibazo cy'abafite ubumuga ubona nabo bakomeje kwiyongera basaba mu mujyi wa Kigali twagerageje kuvugana n'umuyobozi w'inama y'igihugu y'abafite ubumuga bwana Ndayisabe Emmanuel ariko twasanze hari inama yitabiriye ntibyadukundira ko atubwira zimwe mu ngamba bafitiye aba bagenerwabikorwa mu rwego rwo kubafasha naho ku ruhande rw'umujyi wa Kigali twabaje kubabona kuko bari mu yindi mirimo gusaba twemereye ko bazatuvugisha vuba bakatubwira ku ngamba bafite ku ruhande rw'aba basaba kubera mikoro make tukaba tuzayibamenyesha mu makuru tumushimire rero wabyumviye ati hari ahantu afashe neza neza niho bariya abantu baba ntabwo abishye pe nanjye ndabaza hariya naho yabashije kugira noneho ni ku manywa ririya nahangarikaga ku muhanda w'ahangaha abantu barahaca basabiriza buri munsi barahanyura no uko amasaha agenda kure nawe ukorera niba ari ukorera amatibusi uko amasaha agenda kure yereka mbabwire aba bantu basabiriza mu mujyi wa Kigali tangirana na free zone ugere hariya muri feruje zahozeho radiyo Rwanda yahoze neza neza harimo abantu nka batatu cyangwa bane bafite abana bari mu tugare harimo utwana twirukanka harimo n'amazemo n'iminsi harimo n'utwana tw'udukobwa dufite amakarito baharaye muri iyi minsi reba uno muhanda uri hagati ya Shike na Miki uzamuka ujya mu mujyi uzahasanga umwe hano utera intambwe ebyiri eshatu usanga undi haruguru kuri etaje haruguru kuri kote kuri Shike bicaye muri twa twatsi mutwatsi habaga n'umudamu ufite umwana aba rero bati ibi tubiterwa n'uko nta bufasha tubona ahubwo baraduhamagara ku munsi w'abafite ubumuga bakaza kutwifotorezaho ati ngiye sinzongera no gusubirayo cya kibazo abajije Kevin nanjye mbonye ndi Kevin ntabwo nari kubyusubiza nta munsi uba w'abantu b'ubumuga uri mwaka arambwira n'ukwezi nyirango ni mu kwa cyenda none se ko bajya baza bakatujyana ntibatugarura aho badukuye hari n'igiceri kibazo bakaduteza abanyamakuru ngo nituvuge tukavuga tugatahira tukavuga inkunga zacu zikaza ntituzamenye uko byagenze ati tuzongera no kuwusubiramo ntabwo badasubirayo ok ku murongo wa telefone rero niho turimo turaganirira cyesa ukohereza n'ubutumwa BTN alo waramutse neza yego ikaze muri morning live
Я не знаю. Ibas.
Kuri insanganyamatsiko twaganiraga hari abantu benshi bakomeje kugaragara mu muhanda basabiriza ariko bakavuga bati tubiterwa nuko bakadufashije bakomeze guturira mu mibare aho ngaye wanyu bimeze bite ayo wanyu hari abahagaragara Urakoze cyane no kuvuga ngo ureka dusi nabagana ku musozo w'insanganyamatsiko yacu uyu munsi kuko umutumirwa yamaze kuhagera icyo twavuga nuko abashinzwe abayobozi bafite ubumuga hari NIDOR ibareberera umunsi ku munsi nimudufashe kugira ngo aba bafite ubumuga babashe kuva mu muhanda sinibwira yuko namwe iyo mubibona bibanezeza ntago bishimishije kuba hari uburyo umuntu mubana muri sosiyete runaka cyangwa se umuntu mufite bimwe mu bibazo bimuhuje umunsi ku munsi kumubona kuriya ari maskini cyangwa ari gusabiriza ntago nizera ko namwe bibashimishije wenda niba hari n'amafaranga yabo mu muryango nk'uko babivuga uko biri kose nawe uri umuntu ufite umutima ntago biba bikwiye ko aba bantu bakomeza gusabiriza gutyo mufashe abantu babashe kubona ubwo bufasha bwabo namwe ubwanyu mwabasabira inkunga kuko nicyo mushinzwe niba hariho iyo association yanyu hari NIDOR ishinzwe abafite ubumuga mudufashe kugira ngo ikibazo cy'abafite ubumuga bagaragara mu mujyi wa Kigali basabiriza gikemuke tumenye niba ari ikibazo cyo kuba abantu bafite ubumuga ahubwo se ari ikindi niba ari cyo kibazo gihari mwe mu bakurimo abanyu turebe ko noneho ari ingeso z'aba bantu banze kumva ko bakora ahubwo bakeneye kujya gusabiriza bigaragare ko noneho abantu bazima abantu nyine batafite ubumuga aribo basabiriza abantu badafite ubwo bumuga bigaragare ko aribo basabiriza nimuvanamo abafite ubumuga abadafite ubumuga bagasigara nabo tuzamenya uburyo tuzajya tubafasha yego niyo mpamvu rero kugeza kuri ubu ngubu dusoreza ahangaha mudufashe ntabwo ari byiza kubona umuntu yifitiye ubumuga arimo arasabiriza izuba afite umwana ni ikibazo gikomeye cyane cyangwa tumenye ni nange mutubwire niba biterwa n'uko wenda munabafasha niba
ntibanyuruke hari ukuntu umuntu atabana nyuruka ugasanga uramufasha ku wabere kwa kabira kifuza kumufasha kugeza kuva ku wabere kujya kuri tariki kandi wenda ramwe ntago ubushobozi mu bufite nabyo mu bitubwire ariko none inzego zibanze nazo zirahari hari ingengo y'imari yo gufasha abantu batishoboye abantu bafite ubumuga ntago bivuze ko abantu bose bafite ubumuga batishoboye nange bagenzi banyu mu bana mu masosiyete mushobora gufashanya hagati yanyu cyangwa se nubwo buyobozi aho buri iyo ngengo y'imari ifasha abatishoboye bahere kuri aba ngaba bafite ubumuga batishoboye bakagera kwa batishoboye bakaba bafite nubwo ubumuga niba bafashe noneho turi ku kibazo cyakemuka naho ubundi rwose kubona turi mu mujyi wa Kigali umujyi usa neza umujyi ugaragaramo abazungu abanyamahanga baza kudusura ariko ugasanga abanyamahanga mujyi ari kwigendera mu nzira akumbwira wampaye ijana nicyo kirimi rimwe rero nta nubwo bacyumva cyangwa wenda baba baranize n'indi mibago ako gusaba bakakiga bakakumenya ariko kugira ngo bakamenye herpe ntago gusa nta kindi numva ari uko byagombye kugenda ndetse nabo niba ari ingeso rwose bayicikeho okay reka rero ngushimire cyane mukanya rero tugiye gukomeza na morning live ariko insanganyamatsiko yacu katwicumbikiye ahangaha ikiganiro cyo kirakomeye reka rero dutumike gato turagaruka mukanya